Iki kibanza tureba ni ikibanza cyiza cyane. Uko ureba hano, uyu ni umuhanda, kiri hejuru y'umuhanda, ni ikibanza kinini. Uku dutambika kuri uyu muhanda gifite metero 30, ni intambwe, twateye intambwe, ishobora kuba metero cyangwa ikarengaho, twateye intambwe 30. Tukita ikibanza ariko ni nk'umurima tugiye kureba mu buhagarike bwacyo. Iyi ni inzu bari kubaka iruhande rwacyo, urayireba, ni mu mudugudu wa Kabacuzi, akagari ka Ntunga, umurenge wa Mwurire, mu karere ka Rwamagana. Kiragurwa amafaranga makeya, miliyoni 3.5 wagitwara. Hano mu buhagarike gifite metero 33. Urumva ni metero 30 kuri metero 33, harimo ibibanza hafi bibiri. Ukiguze ubu ntabwo waba uhombye, ushobora kongera kugicuruza nawe cyangwa ukacyubakamo inzu ugaturamo, wasagura n'aho watera insina rwose ukajya urya igitoki cyangwa ugasagurira n'isoko. Ubu tureba ni ruguru yacyo kandi rwose ibikorwa by'amajyambere birahari. Si kure y'umuhanda wa kaburimbo, umuhanda twita principal, ni hafi yawo. Wakigura rero ku mafaranga makeya, ubaye ugishimye cyangwa hari andi makuru wagikeneraho, wahamagara 0783540635. Zisubiremo: 0783540635, ukampamagara tukavugana. Ufite n'ahandi wifuza ukambaza nkagusobanurira cyangwa nkakurangira n'ahandi, cyangwa nawe ufite aho ugurisha nkakurangira umukiriya, byose birakorwa. Kandi ujye wibuka gukanda subscribe kugira ngo n'ibindi byose twashyiraho ujye uhita ubibona rwose. Murakoze, ntacyo muzabura turi kumwe.